Alright, ndongeye ndabaramukije mwebwe muri mu gihugu n'abari hanze yacyo, duhurira kuri uyu murongo mugari wa Orest Pianist kugira ngo twige muzika. Mbibutsa ko haberaho n'ibindi bikorwa byo kuuploadingaho uturirimbo, hari njyashyiraho utuzaburi, hari indirimbo nauploadinzeho zanjye, harimo iyo nahimbye, harimo nasubiyemo. Mujye mujyaho murebe mwimariye irungu, kandi nimukenera kwiga nabwo muze mwige hano kuri channel yacu. So nk'uko mubibona muri screen zanyu, ariko muze mukore subscribe de, siko hari abantu bari kwigira ubuntu, mukandeho, ntabwo ari ikiguzi, ni urukundo, sibyo? Mungaragaza urukundo mukande subscribe. Hanyuma mbibutsa gukora share, ntabwo channel yacu iragera ahantu tuyifuza. Nureba iyi video ukumva nyine koko irakubatse, ukumva hari mugenzi wawe ushaka kwiga muzika ahoze abikubwira ariko akaba yarabuze uburyo, please fata iyi video. Ntabwo nkubwiye ngo ishyire mu magurupu waba muri ko, nabyo byaba byiza, ariko nibura yishyire nko kuri status. Wenda muri group ushobora kuyishyiramo bakakubwira bati ukoze ibiki, ariko status yo ni iyawe, uyirebye ari interested akandaho, ubundi akajya kureba ibyo ari byo. Inshuti yanjye wampaye umusada, it's okay, muri abasirimu ndabizeye cyane ko mwabyumvishe kandi mugiye kubikora. Yego, umutwe wa gatanu niwo tugiye kwiga rero, shami cyangwa se icyo twitwa la croche. Murabyibuka dutangira muzika narababwiye nti, muribuka mbigisha amanota, sibyo? Iyi tumazemo iminsi yitwaga ntwari cyangwa se icyo twita gahiri mu Kinyarwanda, cyangwa tukayita nanone gakoni mu Kinyarwanda nanone, birumvikana. Iyi rero yitwa shami, iba iteye gutya nyine imanuye gusa, nta kindi kintu kiba giciyemo, sibyo? Aho uzawubona hose uzajya nyine ko ari uducloche. Hanyuma cloche, niba mubyibuka neza dutangira nababwiye ngo utu ducloche tubiri, iyo ari tubiri nitwo tubyara ntwari cyangwa se icyitwa gahiri cyangwa gakoni, bitewe n'ururimi wabyizemo. Ni ukuvuga ngo tutari twaba tubiri, ubwo ntabwo twari twabyara ntwari, birumvikana. Hanyuma uko rero bikora ntabwo bikomeye rwose. Iri ni ryo somo ryanyoroheye muri muzika kurusha andi masomo. Niyo mpamvu ngiye kubakora imyitozo mike cyane ishoboka, isigaye namwe mukazayikoresha, kuko murabona ni udupaje tuvuga hese, yewe ni duke cyane, ni udupaje duke cyane mugiye gukora mugahita mujya kwiyitwa gucengera no gusoma amanota. Ibi rero nzabibigisha ikindi gihe, ngiye kubakora imyitozo mike cyane kugira ngo mbereke nyine uko bikora. Alright. Shami cyitwa la cloche, twagiye 145. Alright, mukurikire. Ni ukuvuga hahandi muri ntwari ubundi nageraga nk'ahangaha, nk'ubu tuvuge wenda iyi ngiyi yari mi, wenda tuvuge mi, urumva iyo nyivuze ari rimwe nkoramo igihe cyose kirarangira, cyangwa icyo twita gata kirarangira mi. Ariko nk'ahangaha nta ndakeka mvuge ngo do, oya, ntabwo natinyuka, sibyo? Bibutsa ko twaguse muri clé de sol, si mubyibuka? Imfunguzo ndakeka mwarazizi, uru ni urwa sol turimo nanone twarugarutsemo, ariko tugiye kwiga icyitwa la cloche cyangwa shami. Aha hano banabisobanuye, ariko bavuze ngo gahiri ingana na shami ebyiri. Gahiri niyo twita gakoni cyangwa ntwari, ingana na shami ebyiri. Natinze mu magambo, mumbabarire. Okay, kadukora imyitozo. Ubwo hano iyi ni do n'ubundi nk'uko bisanzwe, ubwire do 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 do, murabyumva? Kansubire kwiyintuze mubanze mwirebe neza. Do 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 do, murumva ko nkozemo ta imwe ariko mvugamo cloche ebyiri, nkoramo indi ta mvugamo izindi cloche ebyiri. Ubwo nibwo insozagipimo cyangwa se icyitwa barre de mesure nibwo yayigize gute, nibwo yari irangiye. Reka mbisubiremo: do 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 do, ibyo birumvikana. Alright, noneho ubwo nakora noneho bisanzwe kugira ngo nyine tugendane twese. Ushatse wanakora tugakora, ntabwo bikomeye cyane, ushatse wabukora nawe. Do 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 do, re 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 re, mi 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 mi, fa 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 fa, so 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 so, la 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 la, si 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 si, do. Alright, noneho tugeze nk'uyu wa 146, reka nawe tuwukore. Okay, urabona nk'iyi noneho ni shami, sorry, iyi ni gahiri cyangwa se icyo twita ntwari. Ubu hano twahita tuvuga ngo do, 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 re, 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 mi, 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 fa, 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 so, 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 ra, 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 si, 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 do. Katukore n'uyu nguyu, uyu w'147. Do, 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 si, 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 ra, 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 so, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 do. Alright, n'ibindi muzagenda mubikora gutyo. Hanyuma ubwo iyo muzakoramo umwitozo ni hano koko, it's okay. Kandi uyu mwongeze gusa nabo bongeza koko, oya, uyu muzawukora, sibyo? Aho reka dukomeze hano ku cyitonderwa. Cyitonderwa: shami ebyiri zikurikirana zihuzwa n'agakoni. Aho birumvikana, shami ni iyi turi kwiga n'ubundi, icyo twita crochet. Iyo zikurikirana zihuzwa n'agaki? N'agakoni. Ku gishushanyo wakeka ko ari za gahiri ebyiri zahujwe n'akarongo gatambitse. Ni ukuvuga ni ibi basobanuraga. Murabona nk'iyi ngiyi ni ishami, n'iyi ni ishami, then birahuzwa na kano kantu nyine, kano gakoni. Ukabona nyine wagira ngo nyine ni ibintu, yes, ubona wagira ngo ni like urwego cyangwa se sinzi uko twabyita nyine. Barazihuza iyo zikurikiranye, bahita bazihuza, sibyo? Nibyo rero hano bakoze. Kugira ngo bitagucanga, reka ngukorere n'undi mwitozo n'ubundi, ubone ko nta cyahindutse usibye kuba babihuje gusa, ariko ku manota byo biracyari bya bindi. Urugero nk'uyu nguyu w'149, reka ngubakorere ubundi murebe. Do, re, mi, fa, so, la, si, do, re, mi, mi, re, do, si, la, so, fa, mi, re, do. N'ibindi ni gutyo, ntabwo nta bindi biba birenze nyine biba birimo. Nyine gutya babihuza birasanzwe, ntabwo nta yindi mpamvu iba ibyihishe inyuma. Alright, ibindi muzabikora, uzagira ikibazo azambaza, birumvikana. Okay, abazabisobanura bazampa kano karirimbo mu myitozo mwe mujya mumpa kuri WhatsApp, muzampa yitwa Rwanda Rwatubyaye, sibyo? Sawa, ubwo rero ntegereje kubumva mukore rwose, ibi byose biroroshye. Biroroshye, biroroshye. Hanyuma ubwo ubutaha nzagaruka nyine twigira uyu mutwe wacu, igice cya kabiri, gucengera gusoma amanota. Aha rero tuzabijyamo ubutaha. Murabona ko mwakandagiye, ariko ntabwo ibyacu ntabwo bitinda. Rero mbibutsa ko uri muzika gukora imyitozo ni itegeko. Umuntu udakora imyitozo ntabyo uzamenya. Ntabwo nguciye intege, ariko ni hafi y'ukuri. Umuntu udakora imyitozo ntabwo amenya muzika. Nawe rero ndakwifuza gukora imyitozo myinshi ishoboka kugira ngo ucengerwe n'aya manota. So ndakwifuza rero gukomeza kugubwa neza, uri mu gihugu ndetse nawe uri hanze yacyo. Mbibutsa gukora subscribe, comment, like, by'umwihariko ariko share ndayibasabye, please. Iyi channel ni iyanjye namwe, mureke tuyizamure dukora share. Ndabakunda cyane, mugubwe neza.